benshi mudusaba ko twakongera amasaha kugira ngo amakuru nayo mukomeze muyabone ku bwinshi bahitamo ko tugeza ku munsi wo kuwa gatandatu. Uyu munsi rero ntibisanzwe, ntabwo ndi njyenyine, ndi kumwe na Jacobine nk'uko bisanzwe. Jacobine aramutse gute? Aramutse neza. Meze fresh? Thank God. Yes, ntabwo ari Jacobine wenyine turi kumwe, dufite umutumirwa ugiye kudufasha kuganira ku ngingo twababwiye ko tugomba kuganiraho uyu munsi. Ni umuhanga, ni umusore umaze igihe nawe muri ibintu by'itangazamakuru, by'umwihariko imyidagaduro ayikurikiranira hafi umunsi ku wundi. Mukanya nawe araje adusuhuze, ubundi tuhite tugenda tubabwire ingingo turi buganireho, nyuma yaho dutangire tubagezaho ikiganiro nk'uko twakibateguriye. Nk'uko bisanzwe tuba turi live kuri YouTube ni BTN TV Rwanda, turi live kuri Facebook ni BTN TV Rwanda, ndetse no kuri website yacu ariyo btnrwanda.com. Mwarumenyere ko ari akadomo rwa, ariko mu rwego rwo kugira ngo tubahe ibintu byiza, turusheho kuvugurura ibintu neza, twagiye ku kadomo com. n.com. Yes, hanyuma mbere y'uko dutangira noneho, reka twakire n'umutumirwa uyu munsi dufite, yitwa Steven. Steven, yes, karibu cyane muri BTN TV. Urakoze cyane Ivan, urakoze cyane Jacobine, mwakoze cyane kunumira muri BTN TV. Nishimiye kubana namwe kuri uyu wa gatandatu cyangwa se ku isabato. Ntabwo ari ubwa mbere ngeze muri izi studio, ariko ndabona harabayemo impinduka nyinshi. Studio yaragutse wagira ngo mukorera muri stade. Ni nziza cyane, ni muri dotcom, kabisa ibintu bimeze neza cyane. So mwakoze kunumira ngo mbane namwe. Yego, kwemera kubana natwe uyu munsi tuganira ku bintu bitandukanye, ku ngingo zitandukanye cyangwa se impamvu zitandukanye abantu bakurikirana BTN TV kuri social media bajya babibona, ndetse no kuri social media zacu bwite, aho wabonaga ibyo tuyibuze kuganiraho. Ntabwo ari twebwe twenyine ahubwo tugiye kuganira, ariko nawe ufite igitekerezo, ufite uko ubyumva, ufite icyo wabona. Niyo mpamvu iyo nimero iri kuri screen yawe igerwa n'amazeru atatu ari kibereyeho kugira ngo utange igitekerezo cyawe. Ya tayari ubwo ubutumwa baraza kubwohereza ku bwinshi, turaza kubunyuzamo amaso nk'uko bisanzwe, kandi ikindi barabimenyereye ko kwa gatatu tudatangiza Cut of the Day. Cut of the Day uyu munsi kubera ko aba ari umunsi wo kuganira. Hanyuma ingingo tugiye kuganiraho uyu munsi ni ingingo yibaza ngo kubera iki, ni iki kibura kugira ngo tubona abahanzi b'iwacu bacuruza umuziki. Kugeza ubu ngubu mu Rwanda dufite abahanzi beza, dufite abahanzi benshi kandi bashoboye, ariko source bagitegerezamo amafaranga cyangwa uburyo bwonyine buhari bubyara umusaruro kuri ibyo bihangano byabo, ni uko bategereza bagatumirwa mu bitaramo. N'abitegurira ibitaramo byabo baracyari bakeye, ni ukuvuga ni ugutegereza bakamutumira. Kandi nyamara indirimbo zabo turazikina buri munsi, abantu barazikunda, baba bafite abafana bagiye batandukanye, baba bakurikiwe na benshi ku mbuga nkoranyambaga, ariko still ntabwo bacuruza umuziki wabo. Kubera iki? Ni izihe mbogamizi, ni izihe mpamvu zirimo zituma uyu muziki udacuruzwa? Ese ni twebwe bafana, nigeze kubona bavuga ngo ni abafana ngo abakunzi b'umuziki nibo baba bakennye? Nigeze kubibona? Sinzi. Barakennye, ntabwo babona ibyo kuduha n'ubundi ubucuruzi ntitwabona abaguzi. Niyo mpamvu rero twifuza ko tuganira kuri iyi ngingo, mudufashe namwe muraza kuduha ibitekerezo nk'uko twabibabwiye kuri iyo nimero mwabonye aho ngaho. Hanyuma Steven, uri umwe mu bantu bamaze igihe bakurikirana iby'uyu muziki n'imyidagaduro hano iwacu muri rusange, wowe gucuruza kw'abahanzi nyarwanda ubibona mu yihe shusho? Ndatangira ku kintu rutangiye uvuga ngo bahoze bacuruza, ugategereza ko umu event organizer azagutumira mu gitaramo karirimba akakwishyura. Bwari uburyo bwashobokaga muri icyo gihe, cyangwa se ni nako byari bimeze. N'ubu ntabwo bavuga ko byarangiye, ariko reka tubanze tunarebere n'ahantu isi iri n'ibihe turimo. Birashoboka ko buriya buryo ari igihe butazongera gukunda vuba aha ngaha,
cyangwa se bigahinduka ni kuriya isi igenda ikazana impinduka ibintu bikamenyerwa uyu munsi niba harabaga ibitaramo byinshi bitandukanye bagatumiramo abahanzi bakaririmba bakabishyura aba event organizer uyu mwaka cyangwa imyaka ibiri abantu bamaze bari mu rugo ibijyanye na event bitaba mu buryo bw'imbona nkubone birashoka ko ari umu event organizer wica agategeka akavuga ati ariko ubu ngubu ntahindura umurongo wa business yanjye ibintu bintu nkabivamo icyo nagusezeranya cyo ibintu bijyanye n'ibitaramo bishobora kuzagabanyuka mu buryo umwe cyangwa se ubundi niyo mpamvu abahanzi rero nk'inama bagirwa ni ugushaka ubundi buryo bacuruzamo iyo muziki ari nayo mpamvu mbanza no gushima nisije mwaganiriye mwateguye uburyo bushoboka ubungubu ubundi imiziki uko yakabaye icuruzwa hari uburyo bubiri imiziki yakabaye icuruzwamo hari uburyo bwa physical sale hakaba na digital sale physical sale niba wibuka nk'umwe byashize habagaho gucuruza amasede ku baningu kajya rutugasanga ariko n'undi nyungu igera ku muhanzi ni gake ya cyane birungura abadisk bana n'abaki bose ariko n'ubwo buryo ntago bwarangiye neza nguvuge ngo bwarangiye n'uburyo nabwo bugishoboka mu buryo ndi busobanura uyu munsi ndabizi murabizi nka Teta Diana aheruka mu Rwanda bura hari uburyo yakoresheje mu gihe gitera ari mu Rwanda akopia ama album ye akayashyira mu nzi zicuruza mu ntuza biriya bintu ni ubundi buryo bushoboka kandi bwo nta nubwo buzanarangira kuko umaze igihe kinini ugafata indirimbo zawe ukagirana amasezerano n'inzu runaka ukagirana shopping mall runaka ukavuga uti ngiye ngiye kohereza intuza zanjye kuri percentage ingana gutya ibyo bintu nabyo birashoboka ko umuntu yacuruza tugabane gutyo bibaho n'ahandi hose birakorwa cyane cyane nk'iburayi ho ni nabwo buryo bwinshi abantu banacuruzamo imiziki burateta kuba yarabikoresheje nuko abizi ko iburayi bibaho ubwo buryo burashoboka rero abahanzi bongere babutekerezeho ariko babutekereza mu buryo buteguye ubukoze mu kavuyo nabwo ntabwo byakunda ibyo nabyo byakwinjiza uko ubikora bigenda gute rero iyo ugiye gukopia amalubumu cyangwa CD zawe ubanza ukareba isoko ni business y'umuziki isoko ni isoko urabanza ukiga isoko ukavuga uti ushaka gukopia amalubumu ijana ukayajyana akabura banza utegure duke najyaga mvugana na Teta akambwira yajyanaga ku nzu n'icuruza ibitabo akaba yaragira agakora 50 akazi ijyana yashoboraga kujyana nka album nko ku wa gatatu kwa cyumweru akambwira ati zana zazi zashize niba imwe arayigurishaga nkumbi ndabizi imwe yigurishaga 150 urumva 150 agurishije na 2 million n'igice ntago ari amafaranga make yafashe kubera iki abandi batabikora ubwo ndavugaga kuri ibyo bijyanye na physical sale cyangwa se kugurisha umuziki muri ubwo buryo buracyashoboka uramutse ubitekereje neza ubwo ukajya kuri byandi bya digital sale bino byo kugurisha ku ma music platform online nabyo ni ibintu byiza pe ariko nanone uko bikorwa nanone ababikora bazi ko hari ngira ngo YouTube ari ishobora gucuruza nyine ari gihe bitanagishoboka rero ngo kiracyari ikibazo niba mbona ndacyari ko amafaranga ya YouTube yishize barayagabanyije none ejo bundi ahubwo twanabonye burya twajyaga tubona YouTube ukagira ngo abayikoresha barabizi cyangwa batabizi twabonye reality yayo ukabona ngo indirimbo yageje muri za miliyoni ukagira ngo amafaranga yaragize ntabwo muzi senari iheruka yatweretse ukuri kose ko YouTube ibiba yatari yo reality mu by'ukuri ntabwo ari bwo buryo bucoboka bwo gucuruza nibate abanzi nibatekereze batekereza izindi platform hari ama platform menshi acuruza muziki ariko nanone hari za iTunes hari za Spotify ariko nanone ugeze kuri ibyo ngibyo ntago ari akazi k'umuhanzi ko kubikora bino ntigiye batazi no kuntu ushaka login details zo kuri ya Spotify ibyo iyo point nayo turaza kuyigeraho Jacobi wowe ibintu byo gucuruza Jacobi nashaka kwazi ibintu byo gucuruza nawe nadufashe byo gucuruza umuziki mu Rwanda njyewe ntabwo nzi neza impamvu ariko hariyo ntekereza ishobora kuba ariyo abanyarwanda tutazi wa mugari iyo yaravuze tutazi ibyo umuhanzi agomba gukora ibyo abandi bamufasha ugasanga niba ari umuhanzi afashe inshingano zose azishyizeho rimwe na rimwe ntazi n'uko bikorwa rimwe na rimwe nta n'umujyanama ugasanga ahubwo niba mugenzi we amubwiye ati wowe reka tugure views twike kuzigura ni amafaranga atanze ariko ntabwo aba arimo gushora ngo azunguka twebwe tukabibona ko rwose views zatumbagiye ariko nizo yaguze ntabwo akiri muri ya business ntabwo nzi rero ikibazo ngo ni kiri hehe niba abahanzi aribo badashobora ku ntabwo bagira abajyanama buri muri buri cyiciro tuvuge ngo niba uyu nguyu ashinzwe gukora ibya video ikenewe ni iyihe ijyane ni script na ririmbye ni iyihe aba ari yakora hazeho noneho n'uwo ushinzwe ibya business uburyo umuhanzi ari bucuruze twabonaga uburyo ejo bundi Diamond
salama eske ari kuvuga uburyo ni ushinzwe nyine ibyo nta kidashinzwe ntabwo azajya kubwira Diamond Platnumz ibyo myenda ngo nuyambare hari umishinzwe yes ingero z'abahanzi bagiye batandukanye turi buze kwifashisha nazo turaza kuzigeraho ahubwo hari ingingo zimwe na zimwe twari twabonye zishobora kuba ziri mu bituma aba bahanzi bacu badacuruza umuziki wabo ku isonga hariho ingingo ivuga ngo they are not serious in business nimvuga ngo they are not serious ntago bari serious muri business y'umuziki kubureya ushobora kuvuga ngo ngo nonese ngo umuntu yaba atari serious gutagakora album umuntu ngo yaba ari serious gutagakora indirimbo agakora video ikagira views igihe miliyoni ntagariye ahubwo kuba serious ni kwa kumenya ngo ubundi buriya izina ry'umuhanzi riba representing a company cyane kabisa sibyo izina ry'umuhanzi representing a company kandi nanone ukongera ukibuka ko nubwo izina rye riba representing a company na company igirwa n'umuntu umwe company ni ikigo kinini company aba ari ikigo kinini kiba gifite ama department agiye atandukanye sibyo none twebwe uruhanda abahanzi bacu batari serious nukumva ko we wenyine ahagije nahasoringa nimba afite manager wo hafi aramufite numwe ubwo akaba ari we baba bajyana muri izo deal zose naguciye mu ijambo Ivan ibyo kugira ngo umuhanzi abe company icyo kibazo cye kizikemura igihe kimwe uti kizikemura gute uyu byari bitangiye no kuza rega rega iyi covid yavanze ibintu byinshi byari ukuntu bizikemura umuhanzi akamenya ko ari company umunsi Rwanda Revenue yaje ikamukomangira ikamubwira iti duhereze ku musoro kino gihugu niwakiba mudasora ntibishoboka icyo gihe niba gukomangira uzavuga uti ariko sinzi no kuntu babara umusoro sinzi no kuntu icyo gihe uzashaka umuntu uzi kukubara imisoro abigukorera nuramuka ushatse umuntu kubara imisoro kugira ngo ku bihangano byawe kuko binjiza biraboneka byose nuramuka ushatse umuntu ugufasha ku clearing iby'imisoro uzahita utekereza ushaka no gufasha guseringa product zawe rero icyo kintu cyo ababizi bazabishobora harabo bizananira babivemo kubera uko byagenda kose niba uri muri business tukatumanitse kubona ko uruganda ari industry umuhanzi akaba ari product iyo product ikorera mu gihugu icyo gihe Rwanda Revenue izazi kubwitegira gute nibwo uzamenya kuri company numara kumenya kuri company uzaoperatinga cyangwa se uzakora zi company niko bizagenda icyo gihe zino management cyangwa se rebo zikora nk'abaringa zibeshya bizavaho icyo gihe ntabwo bizaba bigikunda icyo ngicyo rero cyo kuvuga ngo ni ikintu bagomba kumenya niba ugiye muri business ijya muri business not like ugiye kwinjoyinga cyangwa se umuziki ni business kandi tufite ingero zabo bitunga ntibigiyemo ba serious bitange n'akazi reka tureke no kuvuga ngo ubucuruzi bitange n'akazi nigeze kubwira ninde ni Riderman naramubwiye nti ntabwo mwari mwatanga akazi abahanzi ntabwo bari batanga akazi aravuga ati wapi ni gute tudatanga akazi hari ama studio hari aba producer hari ibiki ambwira abantu benshi cyane babaho kubera ko umuhanzi yaririmbye ndamubwira nti bariya n'ubundi ahubwo bariya badahari wowe ntiwabuhari cyane kabisa cyane icyo cyamubwiye nicyo ndamubwira bariya badahari wowe ntiwabuhari ahubwo noneho utanga akazi mu buryo buvuga ngo uri umuhanzi ushoboye kuririmba sibyo cyonyine nicyo kintu ushoboye no kwandika iyo ndirimbo ariko ntabwo uzi kujya kwidiringira ngo uvuge ngo ugiye kubonana na CEO wa kampani runaka cyangwa ugiye kudiringa amasoko yo kwamamaza mu buryo runaka reka ngo nk'urugero hari umuhanzi ntabwo ndi bumuvuga izina atabona ko namwinjiriye yagiye hari sosiyete imwe yamuhamagaye ishaka kumukoresha advert menyo advert yari ikoze iranatwika kabisa muri iki gihugu iramamara abantu bamwe bagira ngo ni n'indirimbo isanzwe se advert noneho mu kujya kuyidiringa nanjye kumukeka mu kujya kuyidiringa urumva CEO w'iyo company we yumvaga ko hagiye kuza we expectingaga ko Evan hagiye kuza umuntu uri big Evan ukomeye cyane umuntu ufite izina uzwi mu gihugu hose nawe yitegura ko agiye kwakira umuntu kazi yari afite expectation izo hejuru ku buryo yari afite expectation z'uko bari bumuha amafaranga menshi agiye kubona abona hinjiye abantu babiri kandi abo bantu babiri ukuntu baje n'uwo muhanzi
nundi muntu umwe bagenda bagendanaga mm. ukuntu yaje CEO yarabirebye ahita Valerie yabahaga yose nitijya hasi none cyangwa ubona aho biba bigeze bigeze ahita yimanura bituma amuha amafaranga bamuhaye amafaranga mu byukuri makeya kuyo we expectingaga kumuha kubera iki kubera ko we yaje ntabwo ari we ntabwo azikudiringa ntabwo azikuntu ari bwitware kuri uwo CEO ntabwo azikuntu amaterima ari bukoresha cyangwa uburyo bari bu discussing we byabaye ngombwa ko ambwira ati dufite advert gutya na gutya turashaka kuyikorera kuyidukorera nibyo birarangira ba closing deal bamuha amafaranga make urumva urwo ni urugero rumwe rugaragaza ko ku ruhande rwo kuba uri umuhanzi ufite impano uri uzi kuririmba wagakwiye kuba ufite umuntu uraho ku ruhande ukudiringira uvuga uti eba ushobora gukora proposal hano mu Rwanda reka tuvugishe kuri nta muhanzi ujya ukora proposal ngo ayijyane mu makampani ashobora kwicara nawe agakora proposal akavuga ati iriya company ndabona ifite produit runaka nshyashya bazanye cyangwa service runaka reka nkore proposal ngende mba propose uburyo dushobora kuyamamaza ibyo ntabyo dufite mu Rwanda ntabwo bihari kandi ibyo bigaruka nanone kuri cya kintu cyo twavugaga byose ibyo kutaba serious yes wari uvuze iby'amatenda no kubona amasoko n'ibiki byose bihita bigara nk'urugero igihe hari rero Primus Guma Guma icyo gihe wasangaga igihe cyo gutora abahanzi aba wenda ndibuka ko twajyaga tujya Sonative akaba rero batoranyiriza abantu bajyamo ugasanga uwo munsi umuhanzi umaze nk'ukwezi umuhamagara ntaga kwitaba ariko amaze kumenya ko ariwe Guma Guma akarara kwandikira iryo joro urumva akarara kwandikira akubwira nshyiramo wenda nzareba nka 20% bizavamo uwo ni talent ye nta nubwiye 20% akaba ari negosiye urumva noneho abanzi batandukanye hakaba na wa wundi mufite n'ingero z'abajyaga bamagarwamo bakanga kujyamo kubera ko yanarije abalancing impande zombi abona nta kintu kivamo abo ni abantu babiri bari mu ntuza mu ruganda rumwe ariko bafite mentalite zitandukanye icyo ni kimwe mu bigaragara yuko ntabwo turi generalize hari abanzi batari seriye hari n'abari seriye hari ababizi ariko byose bigaruka kuri cya kindi impano ni kimwe ariko no kubikora ni ikindi uyu munsi ushobora kugera n'impano nta ide n'imwe yo gucuruza n'imwe ufiteho byose bigaruka ku gushaka abagufasha bikagaruka ku gutanga akazi bikagaruka kumenya uko ukoramo ibintu byawe bikagaruka kumenya uko useringa brand n'izina ryawe ibyo byose niko byagenda byubaka umuntu agacuruza ubwo ngubwo nanone ubwo wenda biragenda biganisha no kugira ngo abanze bamenye uko bacuruza brand zabo muribuka ba Senderi n'abandi bantu barimo bamunyashoza ko aribo bigeze gusohora tarifu yuko indirimbo zabo zigomba kugurwa ibyo ni murabyo bira byari ibintu byiza ahubwo nabyo effectiveness yayo ntabwo yigeze ikunda ariko hajemo n'ibihe bya COVID ariko bimeze kuri umuntu agasettinga tarifu akavuga ati hari umuhanzi unyura ese umuhanzi aranyura hano muri gare downtown akumva indirimbo iracurangwa ntashaka kumenya ko iki indirimbo gicurangwa hano ahubwo agatomba ngo yatwitse ntabwo ari uko nguko abantu bakabaye basenga ariko ndakubwiza ukuri nka Senderi cyangwa se n'abandi bantu babizi wenda reka tureke Senderi nka dufate nk'urugero nk'umurigensi sirikayirebwa anyuze nko muri gare akabona indirimbo iracurangwa yahita ahamagara umurayo ati hano tubonye akazi kaba ari akandi kazi ahita abwira umunyamategeko ati hano harimo akazi mutabyumvikanyeho cyane ntabwo ubundi byagakwiye ari ishema cyane rwose ntabwo ari umuntu uri kwiyumvira wenyine ko n'ubundi yumva ariko bibaye ari ukuba uyikoresha mu bindi bikwinjiriza cyane kabisa ntabwo wowe wagabaye uri umuhanzi ari bizinesi yawe abandi bayinjiriza cyane ntabwo ariko byakabaye bikora reka
ubwo ibyo biba biganisha nyine ku bijyanye na copywriting na licensing yo kumenya agaciro k'ikintu cyawe cyo wagiriye cyo nabyo byakabaye ari indi ngingo abahanzi batekerezaho kandi bo ntashabanze mu Rwanda ibyo bintu ntago wabo bijyanye na copywriting ehasha turagenda nyine dukoraho duke kuko amasaha yihuta hari kindi twaje gusanga ko tubabeshya ko batwitse abo amini batubeshya ko batwitse bakoze ibihangano byiza natwe twabeshya ko batwitse batwitse pro ikihe gihangano cyangwa sister urarenze wakoze igihangano cyiza wacinye ukavuga ati biranye ibyo yakoze yes buriya nawe yaririmbye bikunda kubaho cyane ugasanga nk'umuhanzi akoze indirimbo yego ntabwo guca umuntu intege aba aricyo ari byiza cyangwa aricyo kiba kigenderewe ariko ugasanga umuntu yakoze indirimbo men ni ya ndirimbo na hano hirya Burundi bakoze Burundi bakora ko nubundi barabo turabari imbere uko biri kose nk'abagande ukumva batayicuranga kuri televiziyo cyangwa muri Tanzania bakaba batayicuranga ariko tukajyaho tukamwadimira tukavuga ngo watwitse wakoze umuzingo wa danje wagize ute kandi uri kubwira ibyo ngibyo ni uri buze guca inyuma avuga ati Nyine rifa ko habajya haba kuvugisha ukuri aho umuntu arwaye akaba ariho kandi ukavugishwa n'ibindirimbo ifite arrangement itari nziza niba production itameze niba idasoundinga neza mu majwi bibwira umuntu kugira ngo abone hazagira sinzi niba ari kamera y'abanyarwanda yo kuryaryana ukaba wabwira umuntu ngo ikintu kimeze neza kandi uri buze gucoka ariko umubwiza uko niko kubaka bimera ubutaha bituma habaho evaluation y'ikintu ahora avuga ati ubushize byari bimeze gutya ariko ikibazo nanone ni ntabwo nagira generalize ngo ni kamera y'abanyarwanda hari aba bigira pasuna akaba bamubwira akagira ngo ni ukubera ko mwatatse mu buryo buri direct oya icyo cyo kikaba kizamo so iri foko ubwo nyine bigaruka nko kuba promoters uguhazamo n'abanyamakuru ukaba wabwira umuntu kandi iyi ndirimbo ngiye kuyipusha ngo uko bishoboka ariko haracyabura amakana ariko nanone kikaba n'ikibazo cy'uko waba uri n'umunyamakuru ukora ibijyanye n'imiziki n'imwe utazi udafite guyo gutestinga muziki mwiza ibintu byose bije ukajya uvuga kubera ko ari kwagize ukabivuga ngo kino kintu n'ikizima nicyo tujye dukomeye urusyo dukomeye ingasi n'abanyamakuru birahari ukaba utashobora ugutwi kwawe kudashobora kugusobanura ngo indirimbo ngo ni nziza cyangwa ubashe kuzibalansa ngo ya niba ugiye kujyaginga umuntu ujyaginga ariko par experience nawe ufiteho na knowledge ubifiteho apana kubera ko wavuze ngo n'uyu murongo nafashe ni gutya oya Yes. Kuri icyo ngicyo hari ukuntu buriya iyo tuvuga kugurisha buriya ubugomba no kugira karite y'ikintu ugurisha ntabwo ari buri kintu ntabwo ari buri ndirimbo yose upfa kugurisha sibyo buriya iyo ubona umuhanzi yatakaje reka dufate urugero kwiga ni ukwigana kandi byaza bikunze tuba tugomba kwirefera ku bantu badusize sibyo tuvuge wenda nka Diamond wenda we yageze ku yindi level reka tumureke tuvuge nka Mboso sibyo nka Mboso wenda bariya batipe ureba ukuntu aba yateguye wenda nka video akajya kuri Instagram akakwereka uburyo video ari kugite uburyo video byonyine ureba n'amafoto ugahita ugira amatsiko yo kureba iyi video izaba imeze cyane kabisa urebye amafoto gusa ya shoot ugahita ugira amatsiko yo kureba iyi video izaba imeze noneho bigahita bigaruka twebwe ntabwo dukunda kuvuga ngo twateguye tukimanukira ngo n'ugutegura ukimanukira ako wareba ikintu uvuga aba yateguye ukakibura cyane kabisa ukareba ikintu ngo yarateguye ukakibura icyo gihe rero bihita byongera bikagaruka kuri cya kintu cyo kuvuga ngo ntabwo wacuruza utakonvensa abantu nta muntu wabigura hari ibintu byajyaga biba mu Rwanda usibye ko ubu ngubu biri kugenda binza gake gake byahinduye isura ibintu byitwa gushishura gushishura indirimbo ntabwo bikiri nka kwa kundi ngo ukore indirimbo copy paste ahubwo niba ari injyana hari umuntu ejo twabuze tuganira arambwira ati muri studio rero ibintu bihabera ugenda niba uri umuhanzi ufite indirimbo akantu wumvise ati nshaka akantu mu ndirimbo yawe ugomba gushishura rero ngo byahindutse ntabwo tugifata indirimbo abahanzi bagifata ya ndirimbo ngo bayizane copy paste ariko stia uba usanga ibintu yiganye ugasanga niba tuvuge nka trap music umuntu Migos abikora nanjye ariko nshaka kubikora nta kintu mba nateguye ahubwo mba niganye ibyo yateguye niba ari nta creativity umuntu yigiramo kugira ngo n'ubundi ategure akatubeshya ko yabikoze ibintu birimo amafaranga
ati indirimbo irimo amafaranga menshi nitegereje neza ari coming soon tsanga ibyo shusho nta nubwo ari ni nahantu bari bari kwe ibi bintu yateguye ate kumbwira amafaranga arimo atagira ingano yari menshi ntegereje navuga ati indirimbo ishobora kubona nta mafaranga reka ndeke kwesimitinga mvuga ngo amafaranga ariko ntabwo ibyo batubeshya ko bateguye biba byateguye Oze yo kubitegura baratubeje ngo ati ibintu bya amafaranga arimo. Oze ikintu cyatumye ibintu byo gushishura bigabanyuka se. Icyo giye bya igiye byari byezweho ngira ngo ibihugu byo hirya muri Afrika byaturenzeho ibyo byari bitaramye ko mu Rwanda haba n'umuziki. Umuntu akaza agatera indirimbo y'umuntu icyakoze agasanga guhindura ururimi gusa. Ugatereka ari kuri YouTube. Uyu munsi Abanyanigeria, Abanyasouth Africa, Abanyasenegal bamenye ko mu Rwanda baba hanze. Uyu uraterura indirimbo y'umuntu yikubite hariya bara biramugeraho ahita kuri reporting abikora nicyo kintu bahinduriye niho bagiriye abantu bamaze kumenya ko mu Rwanda ari abahanzi ariko niyo mpamvu munatsiga ababiza ariko abamakinga abakora tasi akavuga ati bataza kundi reporting bakankubita copywriting nicyo nugire ngo ni yindi nicyo ngicyo nugire ngo ari ikindi kintu cyabigize so icyo ngicyo rero nacyo cyo kinuza ubwo biragaruka nko kuri aba producer bazuvuga akashita nkaho akwepa kana ariko kumva ka kantu harimo akantu kundi muntu icyo ni kibazo rero cyo bigaruka no ku producer wabaye umunyakuruka mu bitari ariko ngiyewe mu rwego rwo guprotege neza nago kano kantu gashyiramo umuziki ni ikintu gitego fata umwanya utekereze melodi zawe utekereze amanuza yawe ama ibyo uri bushyire mu ndirimbo yawe abantu bazavuge ngo ni wewe mu byukuri umuhanzi akore lyrics ze aze ari coding ariko nawe ubwo wagize creativity yawe erega ni art ni creativity ni set yo gukrea iyo utari iyo udashobora gukora ikintu gishya ubwo ntago uri umuhanzi bazajye bibera ari wa muhungu bakuri cyo bamwita Serivisi bajya bikorera nka birenge niwe murongo ya nese sha bikora neza mpamvu serivisi akora indirimbo bigeta byoroha icyumwe mwakoze ibintu byoroshye nta mwihariko nta kintu kimugora ngo abizane reka ntabwo bimugora urumva hanyuma reka twibaza aka kantu birashoboka ko umuhanzi mu Rwanda ashobora gushyira indirimbo hariya akavuga ati iyi ndirimbo yanjye cyashya ngiriye hariye akayamamaze ubundi akavuga kugira ngo uyumve biragusaba ibiceri 300 byashoboka ariko biragoye ubwo birahita bigarusha no kuri ubwo turasubira inyuma tuvuge kuri cya kintu cyo twaze tuvuga cyo kugira ngo ubwo ahita hazamo ibijyanye na royalties zo mu muziki ni ikintu gishoboka ariko kiramutse giteguwe neza aho ko gishoboka biba bisaba n'inzego zirebera umuziki mu buryo bwa leta ko zibibashyigikiramo hari umushinga watangiye uretse ko wavuzwe nk'umwaka ushize ariko nge nari maze nk'imyaka inge nkumva ko hari ndibuka ko bajya no kutangiza hari aba twigeze guhura kuri hotel imwe abantu bavuga iyo proje abantu bakavuga batari ko haracyari kare umushinga wo gushaka kugira ngo cya kigo cyishyurize abahanzi ibivuye mu ntuza zabo televiziyo cyangwa iradiyo bibacuriza akavuga bati bari abantu ko bavugaga yari nka proje babonye muri Ghana barayizana bashaka kuimplementinga mu Rwanda bavuga batari ko ibintu biracyari kwiyubaka ibira ni ibihugu bimaze igihe bikomeza kuzana ngo implementing uyu munsi tuvuge niba Mr P azanye indirimbo y'akayikirana mukayikina ngo BTN ngo imwishyure ko yagize indirimbo iyo yinjijeho iki kuri iyo ndirimbo kwanza mbere yuko ushaka gucyaga ingoma icyo nicyo byazanye konfuri hagati nge naranababwiye hari uburyo birano byari gushobokamo uburyo nkura mushinga wo kugira ngo media house zishyure abahanzi uburyo byari kugiramo hari kuba harabaye ihuriro hagabaho ibiganiro hagati y'abanyiri bino media houses n'abanyiri wa mushinga bakaganira bagahuzwa na ministeri bireba bagahuzwa na RDB narabivuze mu buryo European iri mu kurayisensinga uriya mushinga uwabikoze muri RDB ashobora kuba atarabitekerejeho cyane cyangwa se atarabyanarije cyane ari wa muntu uba uri mu mwanya ufata imyanzuro ariko technically atumva umwanzuro wagiye gufata ibyo aribyo umuntu akaza akakudepozaho proje akagutera amasomo akabikugisha ukumva nibyo ariko ntuzi iriya leta iri kuri tele ntabwo uyu munsi itangazamakuru radiyo irimo kwiyubaka baba bafite amafizi bishyura muri za rura n'ibiki byose uvuge ngo ugiye no kumwishyura urumva ntabwo ariko kuriya byakagombaga gutangira intangiriro yayo yabaye mbi
No, biranafeye. We akakanya nubwo ajya hari kunshura mbere baregereje bamagara banzi ngo twakusanyije amafaranga tuye kubaye abagabanye. Ugasanga babashe gusanya miliyoni 1.7 bayigabanya abahanzi bagera mu mwijoro ugasanga nk'umuntu hari uwo twagana avuga ngo yatwaye 32,000. Ibihumbi 37 nta nubwo byana nta n'indirimbo irimo nta n'ikintu byanakora. Iyo baba barateguye neza kubera ko bari umushinga umaze igihe. Tuba twageze muri bino bihe byaguma mu rugo abanzi batagira bibasha kubagoboka kuko wabigize nyine ahandi birakorwa kandi bigakunda ariko ntago si industry ziba zimeze kimwe ntago zimeze kimwe hari uburyo bitegurwa hari uburyo ariko biteguwe birashoboka biteguwe birashoboka ikindi imico y'abantu iratandukanye ari ibintu Steven Mwikare yavuze ku banyarwanda sinzi niba ari ugupinga ariko kumvisha umunyarwanda ko agomba kwishyura nyine amafaranga y'umuhanzi nabyo biragoye kandi ariko bigenda nubwo ntabwo bivuze ko bidashoboka twarabibonye ibanaze mubwira uburyo comedy yatangiye ujya ahantu wishyuye amafaranga yawe ariko ukicara ntushaka guseka kandi nicyo cyakoze kandi cyo wishyuriye Ni nko kujya muri resoro karekomandinga bakuzanira ibiryo ntubite kandi wishyuye kandi wishyuye bigenda ku muvuduko muke ariko ubu ngubu ndizera ko bimeze neza niba ari ibintu birebwa cyane kuri YouTube cyangwa se ni comedy rero ni urwego rwiza ariko yewe rero njye ibintu bishoboka bisaba gutegura yes nkuko Steve yavuze bisaba gutegura kandi ugategura ibintu bikomvenka abantu cyane kabisa ibintu biri kuri standard bya bintu umuntu ari burebe akagura kuko men mu Rwanda hari abantu benshi bagura imiziki y'abanyamahanga cyane cyane barahari benshi ku buryo nanjye nihereyeho ubushize ejo bundi hari umutipe w'umunyakenya uyu witwa Bahati uririmba gospel man uriya mutipe iri album nshyashya aheruka ku launching nanjye ndi mu bantu byibuze batwaye amadolari yanjye 3 rwose narayatanze kugira ngo numve iri album kubera iki yasohoye indirimbo imwe ubundi arangije arayitwikira koko none ngewe iki amatsiko nagiraga navuye se uyu mutipe yaguye yavuye muri gospel kuko uhereye kuri poster ya album byari convenc uhereye kuri poster yakoze amaposter nk'atatu atandukanye kandi yose wayareba ukibaza uyu mutipe yavuye muri gospel yaguye aracyari muri gospel nicyo kintu cyankomvese ne bituma njya kugura ya album suko mu byukuri nari nsanzwe mufana nari nsanzwe mubona biraho ngaho n'urugero rero nuvuga ngo hano mu Rwanda hari abandi bantu benshi bagura imiziki y'abanyamahanga ahubwo kugira ngo baguri yacu hari n'abanyamahanga baguri y'abanyarwanda hari n'abanyamahanga baguri ariko ni ikibazo cy'iyo kuyicuruza uburyo bwo kuyicuruza twatangiriye kudutanga nk'urugero rwa Teta Diana ko yabikoze mu gihe gito yase bigakunze byarakunze album imwe yagurishaga 200 ibihumbi 250 urwo ni urugero rwiza kuri iyi album nta ndirimbo ye n'imwe usibye ni nk'imwe cyangwa ebyiri ndumva numviseho izindi ntabwo nziza urabona ni ibintu byashoboka kandi byanafasha abahanzi nk'uruganda nibyo twahoze tuvuga niba ari nejo niba ari umunsi wavugaga ntabwo uyu munsi abanzi bakabaye ari nka Biden cyangwa se ari umugogoro kuri leta ngo baheze mu rugo babuze ibiryo barajya kurwanya n'umuturage ibiro bitatu by'umuceri ku murenge ntabwo ariko byakabaye bakagombye kuba bagaruka bagafasha leta kubera ko njyewe ntekereza ko nubwo bitaba ari ijana ku ijana ariko leta yakoze ibishoboka byose kugira ngo ubuhanzi buhabwe agaciro kimwe mu cyo yakoze nyine urabizi kera nko muri za mu myaka yatangiraga ntabwo abahanzi bakiza gupafuminga mu bitaramo bya leta b'abanyamahanga ntabwo ari benshi gucuruza umuziki ku bice bye byose birashoboka birashoboka ariko byose bitegura nuko wabiteguye ejo bundi Knowless asohora album ye yavugaga ko kugira ngo ujye wumva indirimbo ye ngo uzajye wishyura amadolari 5 ariko efekasite cyangwa se ubyo wishyurwa mu bikorwa washaka implementation yayo ukayibura none se urabanga umuntu azishyura wabishyize kuri YouTube yo wumvishije ukanabura na downloading urishyurira hehe wanza njye nabanje no kubura impamvu ya nkomveka kugira ngo ndebe iri album tujye tuvugisha ukuri Imana kuko buriya indirimbo yabonye kuri YouTube ukayi downloading uzayumva igihe ushatse cyane rwose iri album Knowless yasohoye cover yayo mbere h'ukwezi sibyo ndumva ari mbere h'ukwezi asohora ifoto imwe akora cover imwe nayo mu by'ukuri ubona itaratire uri kumva ayishyira hariya
ntegereza ko hazaza indi wapi ndayibura even niri ya foto yari kuri cover niyo yakoresheje ku makava ku maposters yose y'ahantu yakoraga ama interview ibyo bigaruka kuri branding bigaruka kuri ya brand ni iki gihari kiri butume umuntu aba convinc avuga ngo arajya kureba album ya Knowless uravuga ngo uzanacuruza ariko uravuga ngo uzanagushe ko nagwerekana nuko uzagurisha uragurisha ibintu wabishyize ahantu babibonera ubuntu abantu bose uragurisha urabidistribua ku ma media house yose ntabyo ntago wabihamya uburyo wagurisha kwa diaspora nabwo wagurisha ku banyarwanda ntabyo ntago ari uko waba ujya kugura mu diaspora waba ujya kugura yabibonye YouTube nuwahehe ubwo ni uvuga ngo kuri YouTube bategereje twatoro yoritize twa YouTube tuzanye twe twaje kubona ko atari ikintu cya sustainable ubuki yo hari amazi randirimbo zose na nimwe byiziragira views 2300 icyo twemeranyaho cyo gucuruza umuziki ku gice cyo cyose birashoboka ariko icyo ucuruza ni ikihe uragicuruza mu buhe buryo icyo cyo kirashoboka hari ikindi abahanzi bacu bakunze ku blaminga cyane mbere yuko tunyuza amasomo mu butumwa aba bakavuga ngo abashoramari ntaba hari mu muziki iki kintu ngiye ntabwo njye nkemba bavuze management impamvu n'ubwo ari management buriya ni no, ngo abashoramari mu muziki ngo baracyari bake ngo nabahaje barahomba bagahita bigendera ngewe ibi ntabwo mbyemera impamvu ntabyemera ni iyihe u Rwanda ubu ngubu twigereranya na Singapore cyangwa target yacu ni nka Singapore sibyo kugira ngo tube nka Singapore bisaba RDB kugenda igakonvenka abashoramari ikabereka amahirwe hari mu gushora imari mu Rwanda ikabereka opportunities uburyo bazunguka n'ibiki sibyo kuki abahanzi bo umuhanzi atakwicara ngo ajye gukonvenka umushoramari runaka amwereka ati dore mfite projet album ngiki iyo postings ikintu kuri Instagram kirebwa n'abantu 300,000 ku munsi yego akamwereka proposal ukuntu imeze yose akamubwira ati shyiramo amafaranga ubundi twunguke ibyo bintu ntibishoboka kuko nta muhanzi ushobora kubikora ahubwo we yumva ko ari aho ngaho umuntu uzamubonamo impano agomba kwibwiriza niyo mpamvu tuzabona twebwe abahanzi bacu baza bagashayininga tukababona umwaka umwe imyaka ibiri tugahita tubabura bikanarangira ingero zirahari babaca ari nani n'abarahari za active zirahari biriya ni ibintu biba bigaragaza ko aba bahanzi bacu ntago bari muri business n'intangiriro mvuga ngo kujya muri business uba ufite business plan iyo utateguye rero ukuntu business ngo uzava kuri uru rwego ugere kuri uru nguru niyo mpamvu usa nkaho ugeze ku gasongero k'ibyo wari wategereje ukavuga uti nahanga kandi mu by'ukuri nta naho uba wakageze ukagera hejuru iriya ukongera ugasubira asa abantu bakakubura n'izo ngero wari utanze nyine z'abahanzi ariko byose ni kwa kundi biba bitarateguwe neza ibintu byose byarapfiriye mu ntangiriro yego Jacobine ari ubutumwa aho ngaho bwahageze mama queen turamusuhuje cyane ego akomeze amere neza hanyuma n'iminota ibiri kutugenda ni iki gikwiye gukorwa noneho ikiba gikwiye gukorwa byose biragaruka mu byo twagiye tuvuga icyo gikwiye gukorwa ni ukumenya ibyo umuntu arimo akamenya ko ari business akabitwara nka business ikindi kikwiye gukorwa ubwo ngubwo niba ari business twamaze kubona ko indirimbo cyangwa se ibihangano ari produit umuhanzi akaba ari uruganda nategure nk'utegura uruganda agire staff ikwiriye yose ishobora gukurikirana ibintu bye umenye ngo televiziyo niyi cyangwa se radiyo niyi yakinnye indirimbo yanjye yakoze comment yanjye kurusha uko kwa kundi abantu bazakakubwira ngo kuri radiyo cyangwa kuri televiziyo ngiyi bakuvuze gutya wenda banagutura banakubeshya ishaka abantu babigukurikirana umuhanzi rega ikintu cye cya mbere ni ukuririmba ibindi byose akagira ati mbikurikirana icyawe ni ukuririmba icyawe si ugukurikirana poromosiyo y'indirimbo yawe si distribution si ugushaka amateleviziyo wowe ikintu cyuzi ni ukuririmba reka abandi bakora ibyo bazi ni uku nguko bigenda ni kimwe ni ari yose cyangwa se sector ya creativity yose ni kwikora no muri za football nayo yose havamo aba agent reka ni ikintu kinini ntabwo cyakwiharirwa n'umuntu umwe gabanyamo iyo mirimo cyangwa se responsibility abantu benshi urebe ko ibintu bitazagenda niyo mpamvu usanga niko imiziki ahandi byatembeye muri za Tanzania za Nigeria hose ubusanga umuhanzi ari equipe afite n'abakozi bamukorera atanabazi afite
ushinzwe social media ze afite ushinzwe imyambaro ye afite ushinzwe isura ye buri kimwe cyose nuko nguko biramutse bigenze gutya no gucuruza byakunda yes Jacobin ikintu njye bashaka kuvuga aho ngaho byo twavuze byose twabivuze iyo twerekanye impamvu ishobora gutuma cyangwa se itera kudacuruza ubwo nyine ni contraire ibyo twavuze badakora aho bahe babikora ntibyaba ari ukubimeze Steven yarabivuze ariko ubundi muhanzi n'ubundi niwe the boss yego ibihangano ushaka kuhungukamo uko ukora nibyo biguhereza kunguka n'inkora igihangano njyewe mbikiza nawe natwe tuzakwikiza kuko nta kintu uzungukamo nta n'ubuntu niyo yaba ari event manager cyangwa se abantu bose bafite ibitaramo ntabwo uzakora ikintu kibi ngo njye Imana ngo ni iyanjye ngo umve ko bazagutumira nta amafaranga kora ibihangano byiza nk'uko n'ubundi muri business ushaka ikintu cyose uzareba umuntu washoye amafaranga muri business y'ibisanzwe tuvuge niyo gucuruza abashaka ikintu cyose abakiriya bari kiri bwatira abakiriya kugira ngo abone uko acuruza asubire no kuyakurangura uwo acuruza ibyo ufite cyangwa se utegure neza ibyo ushaka gucuruza ubundi abaha abanyarwanda natwe icyo tunavuga aho ngaho tumenye ko abaha ngo bari kubikora byo kutunezeza gusa tumenye ko ari business barimo niba ari ibihangano byabo tubyubahe ariko turabyubaha nabo babanje kubyubaha nge mbona nge nkurikije ukuntu mbona n'abantu bakunda abahanzi bo mu Rwanda sinzi mbo numva ntabwo mbo numva abantu ntaba blaminga cyane kuko abantu abafanzi bakira icyubahaye bakira icyubahaye kuko nabibonye maze kugira hari ingero nyinshi ariko nibibonye hejo bundi Kevin bamufunga men nibonye buri munsi nakiraga ubutumwa byivuze bw'umuntu mbaza ngo Kevin bimeze gute kandi n'umuhanzi mushya yego nabona ntabwo umunsi washoboraga kwira nabonye byivuze message twaba turi hano mu kiganiro cyana nyuma y'ikiganiro nabonaga byivuze umuntu yego umbaza ati Kevin amakuru ese baramurekuye No, nkibaza uwo muntu ubu gukunda gutyo agukurikirana gutyo umubwiye uti dore indirimbo nasohoye ngiyi iri hariye kugira ngo uyumve nshyigikira yego umpigiciri kimwe cy'ijana gusa kimwe cy'ijana ubundi uyumve uwo muntu yabya ntagashaka kubyanga ese ubwo dufata ndonde fireman abitari nibyo kuko ku rwego rwo kuba igishoboka cy'umuziki wacuruza rwose w'abanyarwanda nonese izo ni ingero nyinshi zira ejo bundi ibi covid isa ntashyizeho igabanyutseho gatoya kararitse karasi yateguye igitaramo avuga ko azagurishijemo n'amalbum igitaramo cyagiye guhagarara amalbum we baramaze no kuyagura nonese bira bintu ko ari rugero rutero rugagaze ko ibintu bishoboka kuki n'abandi batabigerageza ngo barebe ushobora gutangira abundi ibintu biba bitangira biragorana ariko bigenda birushaho bukoro nikira naho kuvuga ngo wateguye kera hajyagaho ibyitwa ngo nukuronshinga album kayironshinga ariko waza no gushaka naho nko ku expose ngo hari kuri interest aho ukavuga uyu muntu album arimo kuronshinga nawe yayizanye kuri flash aracomeka hari ukavuga aragurisha iki se ubungubu ubu tutabeshye ubukina music ushobora kubatungura ukavuga ati muduhe card copy 10 za album ya Knowless nzirihe ntago ariko bigeze babitegura ariko kandi byanashoboka cyane rero suba zifashe agafata akazishyira hariye muri mu nzu runaka icuruza ubundi akabwira abafana bati nyaboneka dore album iri hariya ubu yabura n'abantu nka bangaye bajya kugura album ntago yababura byose biterwa no kunabiteguye ni ibintu bishoboka niba twabonye inzira ingero zo byashobotse na byakunda kandi bikagenda bitera imbere yego ikigaragara nuko bishoboka rero abahanzi bacu nyaboneka mwikosore mwisubireho mwikubita agashyi mwumve ko ari business nabwo biba bishimishije ko buri gihe tuzatwumva muri media abahanzi bari gutaka covid yaje biki bari ku blaminga leta ntabwo iri kubafasha kandi nyamara mu bigaragara wenda leta yarakoze uruhare rwayo so ahasigaye ni aho abahanzi kugira ngo bahindure mindset gatoya gusa bumve ko bari muri business nese mbona umuhanzi hano ukurikiye ntabwo ndivuga izina rye yavuze ngo ari kuvuga mutubwira ko ari business murabiturusha ari twe tuba twashoyema yacu
none se mwashoyemo nyine ariko twe mugaruze gute twabakanye se ko mutashoye urashora turabyeme ariko buryo bagaruza buri hasi ariko tuba twashyizemo yacu ngo muturusha kumenya gute ko ari business nyakubahwa turabizi ko ari business ibi nibyande byo nawoze mvuga hari abantu bashobora kubigira nka person uko ni ikiganiro ntago ari ibintu birenze Okay, no, niba ari business ko business itanga akazi natubwire ibyatanze akazi ku bantu bangana gute mu gihe kingana gute yego yahaye akazi abantu bangahe apana kutubwira ngo wagiye muri studio kuko iyo studio itabaho nawe ntago wari kuburira ahubwo tubwire uti mfite abakozi aba naba nsora bingana gutya nibwo noneho turi bubone ko koko ya business yawe nibwo turi bubone ko ya business yawe koko iri ku rwego rwiza ufite icyo dushaka nuko ubishora bikunguka bikazagaruka bigakomeza bigaruka gutyo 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 aho kugira ngo abantu ntago ari imwe nyinshi tubafitiye ngo baragumye umwe ariko iyo ikintu gikomeza kiri mu gihombo business irarangira nirangira imiziki nubwo ari myiza wakora ariko ntago dufite garanti ko tuzakomeza kuyumva industry yacu y'umuziki idahari ntago natwe twakabaye turi hano oya ngo naka ngaka wenda nakaza ariko ntago aribo bagataha kuko abahanzi brains zitandukanye ntago ziza mu buryo buri bwo ushobora gusanga braming abantu atereka reka abantu nta kintu batumarira nta kintu kujya mutubwiriza ariko se barabiguhereza wowe wabiteguye ute kuvuga ngo nashoye amafaranga menshi abahanzi benshi barabivuga wabona nawe azashira nk'umwaka ntandirimba arasohora si nk'ibyo byose si ni kubera ko habaye igihe cyo gushora ariko nta kintu cyinjira reka tuvuge ko ntago ari impuhwe dufitiye abahanzi tubifitiye na ekonomi y'igihugu muri rusange tuzi icyo umuziki ufasha ibindi bihugu mu gusiporuta leta ugasanga mu ngengo cyangwa se mu bukungu bw'igihugu umuziki ufitemo porosantaje ntabyo ni byibura tuzabone ko bigera no kuri imwe ku ijana mu by'igihugu cyinjiza nabyo byashoboka niba leta yashyize leta mu bijyanye n'ibikorwa remezo mu muziki cyangwa se mu buhanzi ntakwitagize yashyizeho amasare yashyizeho infrastructure nyinshi zishoboka wa muziki rero nugira icyo ufasha nabyo turebe ko bikunda yego hanyuma reka dushimire abantu bose badukurikiye mwakoze cyane Steven nawe wakoze ndabashimiye cyane mwakoze kuntumira ku kiganiro nk'iki ngiki tubaturane kugira ngo dufashe iterambere ry'uru ruganda ibintu bigira urwego ruvamo bijyamo bijya ku rundi kandi ntabwo tuba twicaye kugira ngo tuvuge ibitagenda gusa turabizi ko hari n'ibigenda uyu munsi ntabwo n'igihe washakaga n'indirimbo z'abanyarwanda zo gukina ukazibura urumva uyu munsi imiziki irahari kandi myiza so ntabwo turi hano byo kunenga gusa cyangwa nta nubwo no kunenga ni ukwerekana ko ibintu n'itafari twerekana ko ibintu byakagenze so nubwo tubona ko hari ibitagenda ariko turabizi n'ibigenda rwose turabizi ko habayeho improvement mu bijyanye n'amaproduction n'imiziki turabizi ko indirimbo zisigaye zikinwa ku mateleviziyo yo hanze turabizi ko umuziki ibihugu duturanye babizi ko mu rwanda uhari ibyo turabirekonesa kandi turabishima ariko ntabwo twanyuzwe ntabwo turagera aho tubishaka so kuba tuvuga ibingibi si uko tudashima ahubwo ntabwo turanyurwa ngo tugere aho bishaka so mwakoze cyane nanjye kundekeza kugira ngo uze nange itafari ryanjye kuri iki kiganiro ibyo yakoze cyane kandi twizere ko buriya n'ubutaha nitugutumira uzabona kabisa igihe cyose ni tayimu ndahari yego Jacobin niwa BTN TV murakomeza mukurikiye izindi gahunda uyu munsi ni wowe wanyuma ku munsi wo ku wa mbere yego mwakoze cyane mukomeze mugire weekend nziza kandi munaguma mu rugo thank you.
Нема я умугури, укора, котегу инчо юзуе, кона чириде зунгир. Хвоня на чиде, да се? Хм, хм, хм. Сена увиди на кумурија, го ашари чини, ја индуце. Да чиво на пе, аба на барасанеза. Нива чилго арагурика, ша бафту зима биза пе. Арига сини јогус. Уесено зо гунуру го гуондо бега, вадиран гори ве натсет. Вабџеј. Indyo yuzuye ni isoko y'ubuzima buzira umuze. Ijambo ry'Imana ritwibutsa ko dukwiye kurinda imibiri yacu, tukayitaho dufata amafunguro dufitiye akamaro kandi tukayafatira ku gihe. Icyiza ni uko buri muntu wese ashobora kubona indyo yuzuye ijyanye n'ubushobozi bwe. Indyo yuzuye igizwe n'ibirinda indwara, ibitera imbaraga n'ibyubaka umubiri. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help Child Rwanda. Амавути хохо, не меса кубана, абари, абанга вингимби, не цена ван вакуру, йоро шируху, каноган, не цена каруринда. Исиги хохо, мазуби хого за дисиве. Амавути хохо, мурея сангерья но хино хосе му джихугу. Домагар крузи нимеро, токуза нири хохо. Шери бебе! Уи-уи! Нье кукува за кану сувиз. Окей! Ио умвисе гитари, утечерезич. Умузичи? Уакумва шайни. Митана умвугеза бухебуш. Требие! Нивьо кабиса! Шайни! Ни продуизу угеза ни суку! Зикора нью буханга буханице! Замбере мургуанда! Нга! Шайни! Грисерин и инги кабифунгура мавута неза чане! Шайни! Беби джери! А мавута ю квиси гава куна абана! Ариму виджеру витану канье! Аоба гуфити я мавута гуэра кума фаранг! Ijana! Ijana rimwe gusa. Isabune y'amazi yoza ibyombo. Iri mu bigero bitandukanye. Guhera kuri litiro imwe kugeza kuri litiro eshanu. Shine toilet cleaner, shine glass cleaner, shine dissolver, shine shampoo. N'ibindi byinshi. Bariza produits ubwiza n'isuku za mbere mu Rwanda za Shine. Kuri supermarket cyangwa boutique kwegereye. Akarusho. Izi produits ni made in Rwanda kandi zujuje ubuziranenge. Kuko zahawe icyangombwa cya S-mark na Rwanda Standards Board. Ku bindi bisobanuro Bariza kuri telefone ziri kuri ekra yawe. BTN Event Live. Uburyo bugufasha kuba gukurikira imbonankubone ibirori, inama n'indi mihango itandukanye live kuri televiziyo cyangwa imbuga zitandukanye nka YouTube, Facebook na Private Link. Nabifuza kwamamaza ibikorwa byabo nibatugane, waduhamagara kuri 0788 4245 cyangwa 0788 6564 58 BTN turayoboye muri serivisi za live. Ukeneye itike y'indege yihuse, kwiga cyangwa kwivuza mu mahanga, ifashishe Pan-Africa Smart Services. Ikigo cy'ubukombe kizobereye mu gufasha abantu bose bifuza kwiga ndetse no kwivuza mu mahanga, niko kubashyiriraho. Join Pan-Africa today and study in Europe tomorrow. Aho usabwa kutugana witwaje indangamanota yawe y'uwa gatandatu wisumbuye cyangwa impamyabumenyi, ukeneye masters na PhD, maze ukaryoherwa n'igabanyirizwa ridasanzwe ku mafaranga y'ishuri. Kubaziyandikisha muri iyi intake mu masomo nka General Medicine, Nursing, Dentistry, Pharmacy, Cyber Security, Transportation Engineering, Aerospace Engineering n'andi menshi. Wadusanga ku Kimironko aho dukorera muri Promise House, etaje ya kabiri, umuryango wa kane. Wanaduhamagara kuri 0788 6953 53. Pan-Africa Smart Services for International Education and Medical Care Traveling. Hari ivuriro ryiza nzi ryitwa Good Life Reflexology and Massage Center, rikoresha ubuvuzi bugezweho rikanakoresha uburyo bufasha umubiri kwirinda no kurwanya indwara zikomeye. Zimwe muri izi serivisi batanga harimo consultation, reflexology, massage therapy, aromatherapy, hydrotherapy, dietotherapy ndetse na counseling. Tugufitiye kandi imiti itandukanye irimo manpower, umuti ufasha abagabo bagira intege nke, abarangiza vuba, abikinishije n'ibindi. Hari uwitwa Woman Power ufasha abagore batagira ububobere n'ubushake, ukavura ama infection n'ibindi. Hari uwitwa Soak Powder uvura imitsi, ugasohora imyanda ndetse ukanagabanya ibinure mu mubiri. Wadusanga Kimironko hateganye na Bloomberg Hotel hafi na Bar Isangano. Dukora imitsi yose kuva saa moya za mu gitondo kugeza saa mbiri z'ijoro.
yohimbe nibavuga yohimbe yumve nk'igisubizo kije gukemura ibibazo byari bimaze iminsi byugarije umuryango wawe kuko yohimbe iyo yonyine yunganira abagabo bacika intege mu gihe cyo kubaka urugo yongera umubare w'intangangabo ikanazifasha gukomera yohimbe itera ubushake bwo kubaka urugo ku batabugira ikarinda kwangirika k'udusabo tw'intangangabo si ibyo gusa kandi kuko yari umuti ku bafite ikibazo cya prostate ikanafasha babaswe no kwikinisha ndetse n'abagizwe ingaruka